ya ndirimbo yacu yakunzwe n'abaturage bose batuye igihugu cya Rwanda nziza, sibyo? Twagiye murayibuka? Uwiga wiga we, uwiga wiga we, arutuwangasha, arutuwangasha, uwiga wiga we, uwiga wiga we, arutuwangasha, arutuwangasha, uwiga wiga we, uwiga wiga we, arutuwangasha, arutuwangasha, uwiga wiga we, uwiga wiga we, arutuwangasha, arutuwangasha. Hey! Twagiye rero uyu munsi tugiye kwiga ku bintu bigendanye n'ibidukikije, sibyo? Ibidukikije ni iki? Harimo amashyamba, muri kwandika? Amashyamba, amazi na mine. Kambisubiremo. Ibidukikije harimo amashyamba, amazi na mine. Ugize ngo komine? Oya, ntabwo ari komine za kera za na segiteri na za amakomine ya kera uko inzego zabaga zitwa, ntabwo mvuze komine, mvuze mine. Mine hakubiyemo ibyo munsi y'ubutaka, amabuye y'agaciro ndetse n'ibindi n'amavuta n'amazutu, ibintu nk'ibyo. Niyo mpamvu bavuga ngo ibidukikije harimo amashyamba, amazi na mine. Yego. Haro? Gisima? Ndi hehe kuna kagirenze umugi wose niwe nkatakata nakubuze uri hehe? Imbe nahere nzenguruka umugi wose none dore bunyiriyeho sindakubona uri hehe? Okay, sawa. Yego, ikindi kandi umenye ko nageze Nyabugogo ngasanga huzuye. Eba nahuzuye harabukinze pe. Niko bimeze rwose kandi ntabwo ndi kukubeshya. Okay. Sawa.